Hari igihe ugera ahantu ugahati hano hantu habaho Chimichanga piri we karanamumenyera ariko uyu अरे इधर उधर क्या देख रहे हो? Wagira ngo uri umuturage. नया model चाहिए। Manager rero yambwiye ngo ategereje umumodo mushyashya, nibwo nagutekereje. Harya iyo publicité uzanyemo ni iyiki? Zoro elastic चड्डी। Ni ukwamamaza ya mabogisi y'abahungu, uvuga ati harimo na élastique. सोचो। Hey. लोग Ibaza ifoto yawe bayimanitse nko muri gare, wambaye ikariso, wambaye boxer, uri kwamamaza boxer. Uzi hit waba uriye? Cya cyapa kirekire kimanitse muri gare, wambaye boxer hejuru, wambaye ubusa, wambaye ikariso nyine, uri kwamamaza ikariso. Uzi hit waba uriye? Umukire w'igihugu. कोई और ad नहीं मिल सकता? None se nta yindi publicité wambonera itari iyo? बिजली का करोगे? Wakwamamaza ya miti noneho ivura uruhu, tukurangire Dr Aida wama ba bantu barwaye ubushita, tukagushira ku cyapa cyabo. Mbega uyu mukobwa, ubu publicité azana ni bwa publicité bwa make. Ma'am, आपने वो कहा था। Mabuja rero wambwiye ngo publicité yo kwamamaza amakariso iri buyindangire papa cyangwa. क्या खुजली का करोगे? Oya, we hari publicité ndibuze kukurangira yo kurwanya ubushita. Good. Imiti ivura ubushita n'ubuheri. सुबह studio में आ जाना, हाँ? Ejo uzaze kuri studio nkurangire. Bye bye bye. Umukobwa ni umwana mwiza, agenda arangira abantu turaka nubwo ari utwa make, abaremera nyine mu bushobozi bwe. Uretse gatonya umukire arumirwa, akagoryi kagiye kumurangira ikiraka cyo kwambara. Sanjay. Gusa umukobwa disi afite umutima mwiza. मैं छोड़ Yabonye umugabo w'impumyi hano. Ngwino nkwambutse nkugeze ku cyapa. क्या क्या हो रहा है, मैं आपको बता Mugero nkujyanye utegera, reka ngende nkubwira ibiri mu nzira, sibyo? Ni umukobwa mwana mwiza. लड़कियां school Hano imbere hari udukobwa tune tw'utunyeshuri turi gukina amabigibigi. Umukire arakurikira, yabonye umukobwa w'umwana mwiza ugenda yifashiriza abantu gahoro gahoro, nawe ari kumufasha. Hariya hari umugore uri gukubita umugabo. कमीज। Menya yamuciriye n'ishati. Umusore yagiye areba, abona uyu mukobwa ntari birye. बचा। Hano hari abantu bacuruza icyayi, yagiye aganiriza impumyi hano ibitabasha kureba. बस कर रहे हैं। Hano rero tunyuze ku rusengero, abantu baba bari gusenga. Yeah. Umukire arabibona, kano gakobwa nubwo kagenda kamubeshyera ni agasazi, ni akana keza kifitiye n'umutima mwiza, kagenda gafasha abantu. आपका बस। Ugeze ku cyapa aho bisi iri bugusange. Umusore yararebye, abona uyu mukobwa ni umwana mwiza, ndetse abantu bose agenda abafasha. Ntuke na bwa mbere bahuriye, umukobwa yagenda agafasha abantu. Nawe ubwe nubwo bahuye atazi ko ari umukire, bahuye kuko agiye kumurangira akaraka, avuga ati abasore turabazi muri iyi minsi murakennye, reka mbarangire akaraka, keretse ba bana basigiye imitungo.